musaza ndagira ngo uzabwire abanyarwanda ko hari uburyo ushobora gukoresha internet y'ubuntu kuri telefone. Yego ntago byemewe ariko burahari. Ushobora kubyiga ukabibika mu mutwe. Yes. Right, this is Nyaminga TV. Right, that's nimba turakora subscribe. Reka nkwibutse gukora subscribe kugira ngo buri nkuru yanjye yose nzajya nkushiriraho uje uhitibona vuba. Kuri uyu munsi none uko nabibasezeranije ko buri munsi ngiye kuzajya mbazanira utuntu dushyashya tugiye dutandukanye, haba dukuru tuba twaba hirya no hino, ababire bagira gutya, abaropa, ibiki byose. None nanjye uyu munsi nabana kuzaniye umusaza bita Zuba. Umusaza Zuba ni umusaza wo mu IT muri iki gihugu warakomeye cyane. Uyu mutipe nimba utarunamuzi hita umumenya. Meze bite Zuba? So msaza. Zuba, uyu munsi uri kuri Nyaminga TV. Yes, ndabyishimiye cyane. Ndabyishimiye. Yes. Zuba nge ndakwemera. Ariko nanjye nuko nemera Nyaminga TV kandi yikurikirana isaha n'umunota umunsi ku munsi 24 kuri 24 from Monday to Sunday. Niba utarakora subscribe kora subscribe. Okay. Musaza. Yes. Genda kuzanya impamvu nkuzanya hano kuri Nyaminga TV wabizi. Ntago nyizi. Hari abantu benshi bashobewe. Yes. Babona ibintu bigenda tukabona ferujara zirimo zirakora. Yes. Tukabona televiziyo turi kureba twicaye mu rugo ariko abari kwikoresha bariyo. Yes. Ndaje ngo tuganire kuri icyo kintu kuri uyu munsi basobanurire bigenda gute ni gute tubona televiziyo ikorera hariya. Yes. Tukayibona twicaye mu rugo, feruje mu muhanda tukabona zirimo zirabara ikamenya ko ngiye kwambuka igahagarara, ikamenya ko imodoka iri guturuka rugurira n'ingi bitagomba guhura mu nzira bigahura. Bigenda gute tubwire. Babwiye ko ndagira ngo utangire wibwira muri muntu wese twukiye Nyaminga TV kugira ngo amenye turi kumwe nande buri muntu ki. Uri kumwe na Zubatizo aka Zuckerberg, niko banyita Zuckerberg on Facebook. Actually kadutangire kuri TV. Yes. Abantu benshi batunze televiziyo zabo. Arabakoresha Dish TV, abakoresha FM transmit, ubwo ngiye ku radio, akoreka tureye kuri TV. Abantu bakoresha televiziyo ubusanzwe aricyo bita video transmitter. Video transmitter ni uburyo amashusho ava ku munara umwe akajya ku wundi akifashishwa n'ibyo twakwita boarding codes. Boarding codes bisanga muri coding access. Iyo ufite televiziyo yawe ufite ikibazo cyo kuba wa receiving free channels, ndavuga ku bakoresha Dish TV not digital channel. Ushobora ku yagushaka ukambwira nkaza nkamwestarira gusahe nk'umuntu nemera cyane kuri Nyaminga TV. Ndagira ngo uzabwire abanyarwanda ko hari uburyo ushobora gukoresha internet y'ubuntu kuri telefone. Yego ntago byemewe ariko burahari. Ushobora kubyiga ukabibika mu mutwe. Kubona bakoresha amadekoderi Canal Play, Star Time, Go TV, even DSTV. There is somehow you can receive free channel. Yes. Nta kindi wambaza njya kukumenya nakubwiwe n'umutipe ambwira ati hari umutipe wanjye nzi ashobora gufata iyo telefone yawe akaba yahuza imirongo myinshi itandukanye ukaba bavugana n'abantu benshi batandukanye bari kuvuga birashoboka. Yes, ku kintu kijyanye na network ni ikintu kinini cyane ariko iyo ufitemo basic ntacyo utakora nko guhuza imirongo ibyo bita monitoring automated phone. There is a way you can track someone via phone. What you use what we call GCM codes. GCM codes, it's a number, ni nimero. Wifashisha ushaka nko kuba waspying umuntu. Igira list voice call, SMS, synchronized packets, PID, and fax. Fax gusa ntabwo tukikoresha. Yataye igihe ufite social media zibikora SMS urayohereza from Africa to US to Asia. N'ibindi nkuko nabikubwiye ushobora gukoresha internet y'ubuntu aho waba uri hose ku isi. Yes, aho waba uri hose ku isi. Icyo usabwa ni ukoresha smartphone, ugastaramo YouTube, ugakora subscription cyangwa subscribe kuri Nyaminga TV. Buri munsi musaza buri munsi nzajya mba mari.
dushya ubu ngubu nuko munsanze mu nzira nari ngiye ku kazi yego ntabwo nitwaje package ngo mbereke nanakora sample ubutaha mbasezeranije ko tuzamusanga ahantu azaba ari hanyuma akabidukorera tubireba neza ngenza azankorera ikintu kizabatungura mwese mukabibona yes nkuko nabikubwiye n'aya mashusho mufata kuri Nyampinga TV hari ubwo ushobora gukora icyo bita divert transmitter tuvuge nk'umunara wa RBA I'm sorry ndavuze yego n'urugero yes mu gihe muri kureba amakuru saa sita cyangwa ninjoro simbizi batubona hanyuzemo Nyampinga TV yes kandi itari kuri gahunda oh my god no man yes byose ndabizi yes gusa ni igihe kiba kitaragera ngo natwe dutangire imikorere ndamufite hano kuri Nyampinga TV umusaza ukeneye umuntu wabuze kuri iyi si pfa kuba kiriho namugukurura nkamubona yes bro mjemerese yes nabuze umukunzi man wambuze umukunzi bakubuza amazina ye gusa ntago ndamenya nimba arinde gusa nzi ko ari tu mbafite amatsiko yo kubona umugore wanjye nzabana nawe umugore wawe uzabana nawe kamunyereka man namukwereka rwose yes network nta kidakora network yishe byinshi cyane ndumva bikaze musaza amashuri angahe ngewe narangije secondaire muri 2015 muri electronique telecommunication okay wize nize kuri ETM mu mujyi yego hano hafi yo kwa Gasasira university no ntabwo nagiye kuyiga kuko basic needs nafashe nyuma yo kurangiza secondaire umwaka umwe n'igice revo nari ndiho ntabwo umuntu uri muri kiste yazanga njye imbere urumvikana ko nize javascript nize Erlang ni operating ingi ubona yakreye WhatsApp yes bunanye nifite hari projet mfite yo kuzakora WhatsApp yanjye ariko nagizaza yitwa WhatsApp yes tikazina kaje suri murayibona kuri Play Store n'ahandi henshi cyane duha akazina kayo se tukagaha umuntu uri kuri Nyampinga TV aka kanya akazina kayo kari hafi kuzaza bakita Kigali High Messenger Kigali High Messenger yes ubu munsi mike mike murakabona ubu ngubu nako mugiyemo muri iyi minsi amanywa nijoro ntabwo ndyama sometime nushaka kunyite hacker sometime nushaka kunyite cyber truck abahaka ntabwo tujya turyama as usual umusaza yes icyo nsaba ni ugukurikira Nyampinga TV kuko ibiganiro byanjye bizajya bicaho umunsi wose ngira ngo wamwumvishe uyu ni umuhayiti ukomeye cyane utumva ndi kubikubwira gutyo ukagira ngo ndakubeshya ibyo mubwira ni ukuri ndabizi neza kuko hari akantu yankoreye mpita nemera ko narenze niyo mpamvu nanjye aka kanya namubazaniye hano kuri Nyampinga TV nzajya mukuzanira akwereka agashya yavumbuye buri gihe hano kuri Nyampinga TV ntukajye ntiwibagirwe gukora subscribe kugira ngo buri munsi ujye ubona notification iguha ikiganiro yabishirange by'umwihariko icyanjye kizagicaho every day yes kuko mbafitiye agashya every day yes every day ndashaka no kuzabigisha how to create Jarvis program do you know Jarvis program have you watched a movie called Iron Man operating bakoresheje ya program bakoresheje urayibona this means you can create voice assistant navuga admin you can create admin in network ugakreya program ukayisitara muri machine ikakubera admin ikaba nkaho ari undi muntu muri kumwe munsi so wagira ikibazo ukayibwira ndarwaye igasikana umubiri wawe byose uzabisanga kuri Nyampinga TV tuwayishiye byinshi yes murakoze cyane umusaza yes iyibutsa umuntu wese ukurikira Nyampinga TV izina ryawe amazina yanjye nitwa Mugabo Super kuri Facebook nitwa Superbag yes bari kumwe na Crispion ende kumwe n'umusaza umuhayiti ukomeye cyane hano mu Rwanda ndagira ngo mbwire ngo nimba utarakora subscribe kandi ukore share kugira ngo ibiganiro byacu bigere ku bantu bose kuko turabakunda cyane kandi buri munsi tuzatubazanira ibishyashya gusa ciao